harimo satani. Turaho rwose amakuru y'imeza. Kuri ni meza pe. Gusa muri na minsi mfite ibibazo. Ibibazo muvandi ko muri iyi minsi abantu twese dusa nk'abafite ibibazo bafite ibihe bibazo. Shahari afite ikibazo cy'umugabo n'icyama nk'Imana wenda nkabona ikintu kimukuraho. Abo yarakuzengereje shita ufite umuti w'igisubizo kandi wari tukunogera akakanya. Wo kumwicuka mu kanwa. Ko numva icyo gitekerezo ari kibi. Umva nanjye niko nabigenje nafashe shimwe ya panya ndamurangiza ariko wowe urumva ufata shimwe ya panya ndamurangiza ntabwo ari sawa ahubwo watuma abantu bakamurangiza. Nabakura hehe? Mfite abantu bamaze kunyicira abagabo 3 nawe rero urabyumva nabaguha bakakukura wowe ngurumva wowe waba ari we wa mbere tukajya kwisasiye nkabakwiye. Ako kantu ni sawa pe ahubwo tugomba kumurangiza. Aho bibaye byiza twagenda ukahanyereka tugende. Ahubwo si ikibazo ko ari umusirikare. Ya ikibazo ntabwo ari umusirikare. Aba bajama ko ari umusirikare ibyo ntibabireba baba bakwandikira. Ego ijoro ryari ribi cyamadamu cyagiye hamagara imbegeti yanjye kiza kunamo utuntu twa danje ariko ntabwo mbanyuze ndashaka ko nkitira muri twasika wa mugenzi kazimamagare akarabo wangisha baramenyera batazi utuntu motari ajya yikorera yo akarabo wanjye uri hehe waje ukanamo utuntu kwa mugengesi cyangwa damu cyagiye banguka hafi aho ngaho sawa ndagutegereje noneho nanjye ubu ngubu iraregera kuri gahunda nuko tujye utuntu twikorera ndakubwira rero tingi rero muri iyi minsi ibintu by'akazi karabuze kuri bakakajani baduhaye akazi ko kujya kwica umugore nyine birangira tugiye gute tutamunangwe nk'ibyo nibyo rero ariko rero bitavuze ngo turamutse tubonye akandi hagakora da bitewe n'ubukene nyene ifite gihoye ubu ndi kwishaza wakubwira uryo madame amereye nabi ubu ngubu nagakuba nagakikabona goretse kuduha akazi nje kubaha akazi uno mama arashaka kwishisha umugabo we akamunango bivuze ngo hari umuhini kazi tugashoboyera wagira ngo bari babizi ni nanakiri twagenda rero tukakamukorera daha cyane dengu madame ari hafi kuza tugiye vuba none se ubu wa mugore wawe ntahadusanga cyamadamu cyagiye turagira vuba ye baba we dore urugo rero dore ni urunguru umugabo namusize aryamye ubwo rero ni ukujya hariya mukahita murangiza nambe sana wa muhini wanjye kuko ubu ngiye mu rukoro ndeba hano menyereye gukubita umuntu umuhini agahita agagara niba nta kibazo dore namusize hariya umanuke tugenda umubahe kuko rwose umugabo wanjye yarandengera kuri mishwa wundi wanjye mu tumina tagagaho yaranye bisuruje ako kanya kanga bitanga menada nze manze nkomange na hariya ubutore ko kundi mwana ntabwo wari wambwiye ko hano hantu hatari buze abantu madamu ntabwo ari ku kibanguke hanganye
sheri ntubone uku nguku ndi kwisaza ubu njye ndi umupolisi ahubwo hari abicanyi bakomeje kwica abantu kuko njye n'umugore wanjye ni ibintu twapanga ukagira ngo abicanyi bakomeze kwica abantu tubafate tubashyikirize polisi kuko nawe twamenye kuri inshoreke ubwo nawe turakujyana. ubwo se ngiye murankorera iki? ubwo nawe turakujyana. none se ngiye muranjyana ko naje nje kureba wowe, hari ikintu kindi mwankorera koko? nshoreke mu gihugu kuko igihugu kirasaba abasore bitangira igihugu, ubwo rero bafite imbaraga mu gihugu niyo mpamvu tukujyanye. mwiteguye? bazi ko ndi igicucu twakoze iperereza tumenya abantu bica abantu no kubafata tukabashyikiriza ribu ubundi ikabajyana. Nasoni sha ubu ngubu ndabafashe mwebwe bitanye mwajengereje abantu. Reka nigende. Mwabonye mumaze kugendana namwe ubu ngubu namenye icyo muri abicanyi. aha ndetse narinde muri akanigende. si uko umuntu azira ubusa abanyarwanda. mubafate mubajyane mwabafungira mufunze mwabafungira he nanjye banyiciye umugabo wanjye. yewe mata ntabwo ari wowe watwaje ngo tumwice. Tamumwice si ahubwo mu magafuka k'ibiro 25 kanjye mwagiye munyibye nako murakama. Mada festation ukoze akazi keza. Niba bicaye twahereye kera duhiga tujye tubajyana. Abangaba turabajyana basye n'ibiryo by'Igizozi. Naki ariko nanjye umuye muhini ngujyane muri gereza bajya gusekuza isombe.